isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Profete Ndahimana Claude, nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. Haleluya. Imana y'amahoro iguhe umugisha. By'umwihariko uyu munsi ku itariki 19 z'ukwezi kwa 9 2024, mpawe ubutumwa buvuga ngo Uwiteka agiye kumaraho ibiguteye ubwoba, ndetse ubwoba bwawe ntago uri bwongere kubugira. Rangurura uvuge ngo haleluya. Turasoma ijambo dusanga muri Zaburi ya 34:5. Ijambo ravuga ngo nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza ubwoba nari mfite bwose. Ariko Imana ihabwa icyubahiro. Nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza ubwoba nari mfite bwose. Umaze iminsi urimo ushaka Imana, hari ibyo ureba imbere ukabona biguteye ubwoba, hari ibyo utekereza ukumva biguteye ubwoba, hari ibyo ureba ukabona kunanizwa gusa, ntubona ibyiringiro, ntubona ubutsinzi. Ndasenganye nawe ngo imbaraga z'Imana zikwambare muri uyu mwanya, amavuta y'umuriro akwambare muri uyu mwanya. Icyari gutuma ucika intege cyamburiwe imbaraga kure. Ndasenganye nawe ngo amavuta gutwikire icyari kiguteye ubwoba. Ni ukuri icyari cyo cyose ntabwo uzongera kugira ubwoba ku bwacyo. Ni ko Uwiteka Nyiringabo avuze. Umaze igihe ushakisha, usenga, uvuga ngo bizagenda gute, ndagira ngo nkubwire ngo Imana ivanyemo ikigutera ubwoba, Imana ivanye mu kibazo cyawe kikunaniza, isizemo ubuhamya. Icyo nkubwiye ni uko ugiye gutanga ubuhamya ku cyari kiguteye ubwoba kivuyeho. Ndasenganye nawe muri kino gitondo, nk'uko bisanzwe ngo imbaraga y'Imana ibe ku buzima bwawe. Amavuta y'Uwiteka gutwikire, amavuta y'Uwiteka kwambare. Zambura ikiganza, mbonye Yesu aguhagurutsa. Tera intambwe, mbonye Yesu aguteza intambwe. Rangurura uvuge ngo ibinteye ubwoba, haleluya. Uwiteka bimazemo imbaraga zinaniza. Mbaye umuneshi hamwe na Yesu Kristo, ibyari binteye ubwoba ntibizongera kugira ubushobozi ukundi. Haleluya. Imana y'amahoro ikumpera umugisha. Ugize neza, ukomeza kubana natwe muri Twibature. Reka wowe utajya uhema kubana natwe, Imana iguhe umugisha. Hari abantu tubana mu isengesho ry'umunsi kuri groupe, ndetse n'abakunda iri sengesho muri sharinga. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana irabahuza n'imigisha muri kino cyumweru. Ndasenze kugira ngo ubuntu, imbaraga z'Imana zikomeze gutwikira aho uri hose. Imana iguhe umugisha. Hallelujah.